One, nabonye bavuga ko jyewe ntegura umukobwa wanjye kuzayobora igihugu, ariko jye uwanteguye ninde? Mbanze mbabaze rero. Hanyuma ariko ndababwira n'ibindi. Yewe, wanteguye ninde? Ntabwo nateguwe na data, ntabwo nateguwe na ni mwebwe. Kwanza mpora nababwira, mwageze aho mukansezerera, ngewe ko nanjye, ariko singiye kuvuga ngo nanjye nkaba nkamwe, oya, ntabwo nzaba nkamwe. Ndabyanze rwose ibyo ngibyo, ntabwo nzaba nkamwe. Nzabaho uko ndiho, uko nshaka, ni kuba kubi kube kubi, ni kuba kwiza, ubwo nibiba bibi nzabyishyura, niba byiza nzabyishyura. So ibyo ariko nabitwa.